urutoki ngo rwambabashe rwa nabuze uko agira kandi ntagira uko nyi ndahaguruka. Uyu musaza bigaragara ko afite intege nke z'umubiri, atuye mu murenge wa Kigali. N'umwe mu bafite amasambu yanyujijwemo ibikorwa byo kwagura umuyoboro w'amazi uzajya uvana amazi ku ruganda rwa Nzove mbere y'uko akwirakwizwa mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Imirimo yo kwagura uyu muyoboro yaratangiye, ariko ntibyishimiwe na gato na bamwe mu baturage bafite amasambu azanyuzwamo uyu muyoboro. Urugero n'uyu musaza werekana ahari urutoki rwe rwarimbuwe n'imashini. Ibi bigakorwa nyamara atarahabwa ingurane. Aho hari ahanjye nahaye abana, ahanjye hasigaye ni hariya hepfo niho bahagwa, barahamaze hari urutoki. Dore urutoki rwo rwari runtunze, nureba se ko rwaguye, barutuyeho itaka. None se ndagenda ndajyana iyo umuntu agura agatoki atari bukabone, ko nahajyanaga umuntu akagura agatoki akaza akampa icyo ndarira. None bampa amafaranga nje antunge kuko niteganyirije. Icyo niteganyirije urakireyo. None bakore bampaye icyo ndya, simbabujije. Iki cyose dore kirimo kuvaho. Mukamfizi Maria afite inzu iri hafi neza neza yahazubakwa ikigega cy'amazi. By'umwihariko avuga ko we atari mu babariwe ingurane ku nzu ye, kandi imashini itsindagira iri gukoreshwa mu mirimo yo kwagura umuyoboro ngo irimo kumwangiriza inzu mu buryo bukomeye. Dore uko asobanura icyo yita akarengane. Inzu ubwo ejo bundi twari twatashye ubukwe, nibwo iriya mashini itsindagira nibwo yatangiye gukora. Noneho ubwo naraje abana bampamagara mu bukwe bati ngwino urebe ukuntu inzu irimo kumera, bagize ubwoba. Hano inyuma hari ikikoni n'ubundi ncanamo cy'inkarakara kituzuye neza, byari byahanutse barahunga. Bamaze guhunga abana bahungiye muri iyi nzu, babona n'ibyo mu nzu birimo guhanuka. Nibwo niko gahinda mfite njyewe k'inzu yanjye, nta kindi kintu cyambabaje. Bazazikuramo kandi nangurane bigeze baduha. Abafite imirima itaragerwamo n'ibikorwa nyirizina ariko bikaba biteganijwe gucamo nabo bagaragaza ugucika intege. Urugero ni Semanywa Sharire ufite urutoki n'ibishyimbo bitarera, watubwiye ko afite impungenge z'uko imashini zizabigeramo zikabisiribanga kandi atarahawe ingurane yabyo. Nawe yiteguye igihombo gikomeye. Inzara yo rwose ahubwo cyane cyane rwose inzara yo iri imbere yo, kubera ko barimo kunyuzamo imashini ikangiza imyaka yacu, kandi nangurane baduhaye. Ikibazo nuko nangurane baduhaye, nk'ubu iyo baduye ingurane nibura umuntu yari gushaka ukuntu ajya kugura igisimbura ya myaka, umuntu inzara nazayumve. Ariko rwose bizaduteza inzara, uko mbibona bizaduteza inzara cyane. Icyo aba baturage bahuriyeho nuko bakagombye kuba barahawe ingurane z'ubutaka bwabo bwaciyemo umuyoboro w'amazi mbere y'uko ibikorwa byo gutunganya umuyoboro bitangira. Iba ariko bitandukanye n'iby'inzego z'ibanze ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe amazi isuku n'isukura WASAC batangaza. Umuyobozi w'umurenge wa Kigali yabwiye Royal TV ko abaturage bakoreshejwe inama n'inzego zitandukanye ngo bakiyemerera ubwabo ko imirimo yo kwagura umuyoboro w'amazi yatangira batarishyurwa. Ibi ni nabyo bivugwa na Bwana Rutagungira Méthode ushinzwe gukwirakwiza amazi mu bice by'imijyi muri WASAC. Abaturage bakoreshejwe inama n'ubuyobozi bemera ko imirimo ikorwa bakazishyurwa, porosesi yo kubishyurira iri mu nzira. Turasubira twumvikanye n'abaturage kandi n'ubuyobozi buhari. Impungenge z'igihombo aba baturage babara ntibakibarira ku gutinda kwishyurwa ingorane z'ubutaka bwabo gusa, ahubwo banerekana ko ubutaka bari baremeranijwe bwagombaga gushyirwamo imiyoboro y'amazi bwarengejweho. Ibi bikiyongeraho n'ibitekerezo bagaragaza by'uko ubutaka bwatabwemo umuyoboro w'amazi ndetse n'impande yabwo ngo nta kindi gikorwa kibukorerwamo. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe amazi isuku n'isukura bavuga ko kwishyura ingorane z'aba baturage birimo gukorwa vuba. Tito Dusabirema, Royal TV.